ndagira ngo mubaze Xavier muri aba bicaye aha uwo washobora gukora uwo murimo arimo niba arimo twemerere ko arimo kandi ahawe kwambara umwenda mwamumpereye amashyi ndabagirana kandi umwenda w'igitare mwiza n'umurimo wo gukiranuka ashyirwa abatoreye abakobwa kabiri se wa mutwereka ukamutuzanira mu gahagarara hano tukamureba tukamumenya tukitegereza neza Sinashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Duhaguruke. Zaburi nshya.
murakoze cyane reka dusabe abantu barimo bavuga mugabanye amajwi kugira ngo tuze kumva itangazo rigiye gukurikiraho kandi turi kurikirane neza torero uyu munsi dufite umugisha wo kuba Imana yaduhaye mfite ubutumwa bw'umuhungu wacu bwo butumwa nibwo nifuza kubagezaho uyu munsi kandi ntabwo ndi buvuge ndi genyine muhungu wacu muramuzi igira imbabazi Xavier namusaba kwigira hino kugira ngo nze kuvuga ubutumwa bwe turi kumwe kandi murumva n'iryo zina igira imbabazi Yesu ashimwe Imana yacu igira iki haleluya izo mbabazi zayo umusaruro wazo nuwuhe nuwuhe nuko yumva gusenga Yesu ashimwe ko nahamagaye umwe hakaza batatu nimurangize kubafotora babiri bagende ko mutangiye kuvuga Yesu ashimwe Imungu rero yarambwiye ngo arakuze. Kurya ibikonje biramugoye. Ngo arifuza kurya ibyo kurya bishyushye. Ndamubaza nti se mwana wanjye mwana wacu. Utegura ibyo kurya bishyushye ninde? Arambwira ngo hari umuntu nzi neza wavuye mu rubavu rwanjye ntajya mbona kandi muri rya zina igira imbabazi narasenze Imana ingirira imbabazi mpikerekezo ndamubaza se umwana wacu icyerekezo Imana yaguhaye ni iki kabomba afite ari benshi aho wazamunyereka arambwira ati rero iyo umuryango wateranye birashoboka mfatanije rero na mukuru we hategurwa uyu munsi kugira ngo atwereke anatubwire ijambo ryiza rijyanye n'uko yifuza kutongera kurya ibyo kurya bikonje nifuje rero kumubaza ndi imbere yanyu kuko muryango nabahagarariye kandi muranyemera kuko iryo jambo mwararimpaye Yesu ashimwe ubwo munyemera rero ndagira ngo mubaze Xavier muri aba bicaye aha uwo washobora gukora uwo murimo arimo niba arimo twemerere ko arimo arimo mwamumpereye amashyi icya kabiri se wa mutwereka ukamutuzanira mugahagarara hano tukamureba tukamumenya tukitegereza neza arabyemeye ngaho nyaruka umutuzanire isezerano ry'umwana w'umuntu rirangira yasezeranye bihoraho kuko ahoraho isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi ya muntu Uwiteka yasezeranye bihoraho Yeah.
uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi tunezerwe twishimye tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye umwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka yabera hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ayo ni amagambo y'ukuri kw'imana amen icyo twari dutumye umuhungu wacu ndabona asohoje ubutumwa twari tumutumye rwose nimufotore
mwanya no wanyu uyu munsi ni wa Xavier n'umukunzi we nange numvaga nifuza kubaririmbira karirimbo karimo karabyiganira ku mutima ariko ndakaririmba mu kanya Bore karero tubaze umuryango igihe barimo babafotora mwitegereje ese mwabonye ari byiza impundu n'amashyiko nabibuze abanyarwanda bahoranye impundu n'amashyi menshi ariko nabibuze ubwo ntimurasoza gufotora Xavier rero urakoze kuba nahoze mbona hari abandi bakobwa banjye bafite amarira barimo barira ndibaza ngo mbese aya marira niba hari uwari wavuganye na Xavier akaba muhindutse ndongera ndatekereza ntese aya marira ni umunezero wo kwishimira uyu munsi niba ari amarira yo kwishimira uyu munsi mwagira gutya ibiganza ubanza rero Xavier muri abakobwa banjye ubanza nta wundi mwari mwaravuganye ariko se ngiye kuririmba mfite inshuti Nkunda cyane ni Xavier wankunze yarankunze ntabikwiye nzajya mbimushimira iteka ntashobora kumpemukira yarankunze kugeza gupfa indirimbo yanjye igarukiyeho asifiwe rero umukobwa wacu ubwo nta wundi mwigeze muvugana ku karirimbo ndakabatuye mu gasangire ikindi gitero cya kabiri nzakiririmba cya gihe ubwo reka mbe nkizigamye nzakiririmba cya gihe torero muremera ko uyu mushinga ukomeza ibiganza biri hehe byinshi cyane n'amashyi n'impundu Ibane namwe muri uru rugendo kandi zasohoza ibi byiza mutweretse uyu munsi. Mushumba wacu muzehe Pasteur Aaron Girahino. Mwami Imana yacu iri mu ijuru. Tugushimiye muteguro wawe mwiza cyane. Wateguye umusore utegura umukobwa. Bataravuka ruzi neza yuko bizagenda gutya uyu mwanya bagaraga imbere iteraniro imbere yawe kuba afite umushinga w'ubukwe umushinga turawusengeye kugira ngo uboneke mu mana data wa twese wo mu ijuru turabasengera kugira ngo umwuka wera akomeze kubahiriza gahunda zose mwami kandi ibyangombwa bikene byose mwami ariwe bitegura mwami wacu mana yacigira neza oh haleluya Kwese turambura ibiganza imbere ya turasabira umugisha umugisha wo kuzabana neza igihe kigeze witeka nyiringabo oh haleluya tubashyize mu maboko yawe gahunda ziri imbere zishyize mu maboko yawe witeka nyiringabo kugeza ubuzabahuza mana bakubaka urugo rwa gikristo kandi rwiza rushore n'imbaraga z'umwuka wera urakoze rero reka baguheshe icyubahiro hano mu itorero hano mu gihugu hano mu miryango baguheje icyubahiro kandi mwami nawe uzaha umugisha wawe urakoze rero mana ibiganza byawe birambure kuri bo amahoro yawe abonekeho ubarinde ikibi n'igisa nacyo ubwo mwami haleluya wategura ibiganza byose byaguheje icyubahiro kandi umugisha nibyo tugusabye sabye imana mwiza ryose mwami wacu amen amen amashyi ku mana amen
Korali Sauti ya mwisho barangije gusenga perezida arabakeneyeho mujya muhurira abiteguye kuwa kane no kuwa gatanu mufite gahunda muziranyeho yo kuba imbere y'Imana ngaho muhaguruke Xavier Yesu abaha umugisha cyane Yesu abaha umugisha cyane ibihe byiza rero ngira ngo baba basirikare banyu baba hafi bakongera bakaba proteja bakabajyana mu byicaro bate Yo,
I'm
Amen. Baba kubwa baje bari hingo bakarabye abashitsi kugira ngo dufate cyo kurya. Bamwe ara bakaraba ubu tugiye gufata umwanya duhi jambo navuga ngo numbushitsi mukuru wo mu rugo twemeze harira tugiye guhi jambo Savier noneho ubundi hasigaye adutangiriza uyu munsi. Kuko ntago atangira umunsi nyirije abagomba kumanda kurivuga akavuga ati simbi bahacyanga ndibase kandi mudahari yavuze ngo ntago ibase mwabi mwabyiga Savier karibu sana no muri muri nyarurama Imana ishimwe ko twemereye kugera aha ngaha kandi ishimwe ko tugeje kuri uyu munsi ndishimye kuba ndi kubabona aha ngaha naga bari ibintu bisanzwe ubwo rero bari bampaye umwanya
muri make ngiye nishimiye ko muri aha kandi sinahangara nanga ko muhinjira uko kuhinjira ni ibyishimo hanyuma numva ntaza kongera gufata undi mwanya ndavuga ibintu byinshi ndongera gufata undi mwanya hano harimo abantu harimo umuryango uturuka waje uherekeje shuri wanjye ndetse hari n'inshuti ariko by'umwihariko harimo n'abantu bagize umuryango wanjye by'umwihariko nabo barimo ahangaha mu biragoye kuba navuga abantu bose ngo uyu nahaguruke n'uyu nahaguruke nubwo bose batabonetse ariko uko biri barimo hanyuma abarimo bakigirije wenda na shere akabareba ndetse n'abantu bazanye mukadusuhuza murakoze Nabahagarariye abandi ariko hari nabandi mu muryango mugari uzagaragara hanyuma rero ndumva niba nta kindi twarekera murakoze nubwo ngo kano kanye rero tugiye kumusaba nubundi atambuke na sheriwe amwakire ubu nanga kutumukurije nyina abatwakire twemeza hanisi ubu sini byatangira ikindi Savieri, hagukana sheri wawe mutanga kayirangaho abana mwibigizeyo utaka kayirangaho noneho telefone muzicane Savie ubundi asigaye hatwakirira umukitsi nako nyine ntabwo twiyakira no sibungu ke ntabwo dusonje mwa sikwemeza si utanga kayira mutanga kayira Kristo niwe mucho hallelujah achira Yesu achira Xavier na Egidia tugashimira abayobozi b'itorero tugashimira inshuti n'abavandimwe mugana ku musozo rero mfite icyifuzo kimwe Xavier afite ukuntu yabibonye Yesu ashimwe sibyo yego numva twamuha amanota nk'ibiri akatubwira amarangamutima ye yamara kutubwira amarangamutima ye nyuma yaho ndabereka bake mu muryango we ndibuze kwakira na pasiteri atwereke bake mu muryango we nyuma turibuze gufata umwanya wo gusenga tujye muri za mpande zitandukanye nababwiye ariko turamana twakira amarangamutima ya Xavier
atubwire uko abyiyumvamo kano kanya sibyo nimushaka kumwumva ra kuko niwe nta papa afite ariko afite base wabo afite banyarume afite imiryango rero imyaka afite imwemera kufata ijambo nta wundi wari mufatira hibere nzari mufatira ikindi gihe mana ishimwe ko ivyemera umuntu akagira ijambo haleluya nanone amen turyoherwe abari ku kumenya igifu turyoherwe hanyuma mwarimo arakoze nabano bavyeyi nabo bageza ahangaha mana ibaho umugisha dukomeje kwishima rero njye amaranga mutima yanjye nago wenda guhita nyagaragaza gucya bya wenda mwapfa kubibona nari mbivuze none ndayagaragaje ni byiza ntago nakigo ndavuga byinshi ibindi biragaragara abantu babashe wenda kumbona n'abari kundeba biragaragara nta kibazo mfite nejejwe namwe kuba ndi kubareba ndetse nange ubwanjye ndumva umutima wanjye utazabyibagirwa ntago wabyibagirwa ubundi ni umunsi udasanzwe rero kuba imana yarampaye umukobwa asifiwe nirere Jidia ni iby'ibyishimo cyane ndatekereza nabo mu muryango bamwe namwe batari bamuzi bamurebaga kuri social media bamwiboneye cyase baze no kumukora mu ntoki nta kibazo ntacyo twaye ntagateye ubwoba ntagateye ubwoba nimuze kugira ikibazo samurakoze acira amen none se umuyobozi aravuga niba muhinga amakira acira acira rero pastori ejo ni kunji abashaka kumuhobera muhobere nuko reka rero nakire mushumba guturuka ingoma aina waje arangaje delegation kari mushumba Yesu nashimwe arakoze mwarimu umwanya afashe wo kudushimira ariko nange ndumva nabanza gufata umwanya ino kumushimira turashimira by'umwihariko ababyeyi ba Savier uburere bamuhaye hanyuma kandi bakamurera no mu nzu y'Imana ntabwo twari kuzamenyana rero twaje kumenyana kubera ko twahuriye mu nzu y'Imana uwo muryango rero ntabwo twabura kuwushimira turashimira kandi n'umuryango torero turashimira umuryango torero no ku itorero rya Rukomo ya kabiri nabo kandi bagize uruhare rukomeye cyane rwo kurera Savier bakamurera nk'umukristo ubundi ibi ngibi tubigezweho nuko umuntu ari umukristo ntabwo ari kenshi umwana abyiruka mu muryango ngo agire igihe cyo kwicaza umuryango agire igihe cyo kwereka umuryango ibirori nk'ibi ngibi iyo urebye uyu muryango ukuntu muriho mureba n'ukuntu mwatwishimiye ubundi mu muntu hakubiyemo kuba afite impano yo kumenya ngo umuntu yamwishimiye cyangwa ntiyamwishimiye yembare barandi abana mwana dukunze kwanza ariko kandi nanone namwe twabakunze kera aba basaza birumvikana inyoni ntizivuga ariko icyo bari bashatse kuvuga cyagifiteho kiganisha umwe mu basaza yaravuze ngo inyamanza ngo yanyere mu mamera ngirangije ngo itivuga ngo buhiye kare kandi bwavugaga ubushera batarajya no gusesha yerekana ivugiye kuri ubukwe rero nabwo bubaye kare cyane ubundi hari umuntu w'umusesenguzi yashaka n'ikintu twaje gukora hano akakibura ariko umunezero dufite nuwakubaza izina ry'iki gikorwa nawe ntiwabona iki wawe se ntugusaba se ntugukwa se ntukwerekana se mukwaga mu muryango kibyo byabaye reka data ahubwo ni umunezero dufite twagize amahirwe yo kongera guhura none kandi turavuga ngo reka twice ibyo rero bibaye ku bwa mushiki wacu Egidia ndetse hamwe na mwene data Savie bafashe umwanzuro mwiza wo guhesha agaciro umuryango cyo ni kimwe wo guhesha agaciro itorero turimo turabasa ibi haracyari urugendo rukomeye bamaze gutera intambwe yo guhesha agaciro umuryango Savie azanwa muri uyu muryango Egidia amuyerekana ko ari we
bakundanye kandi bundi bintu byo gukundana nta nugira comment nk'ubu umuntu uri hano ndimo nditegereza abagore bose bari hano nkabona nta mugore mwiza nk'uwanje urimo kubera iki kubera ko umugore wanjye ariwe mwiza kuri uko muraka hese bose muri baza kuri umugore wanjye ariko mama buriya umugore wanjye aramutsaje hano umugabo wa yaje muri ati disa ati pasteur hari gatakazana umugore mwiza nk'uwanjye urumva buri wese vugiye ko rero bishobora kakuba yenda hari umuntu wari waratekereje mu basore barakavuga ati jewe Jidia numva tuzabana yaragutanga kandi ni rere nawe niyo turi kuzenguruka kuri wacu tubwira ati muramenye natwe ibitaramo wacu biriyo tukabwira abantu tuti mwitonde ni rere uwitwa Savi yagize ate rukoma ya kabiri yarahageze bamaze guhesha rero agaciro umuryango bamaze guhesha agaciro itorero turimo turasenga n'Imana kugira ngo tukomeze kurushaho kubashyigikira banahesha agaciro igihugu kuko igihugu ntabwo kirabamenya umuryango warabamenye itorero ryarabamenye ariko iyi nkuru igomba no gushyikirizwa mu gihugu imbere y'ibendera muzarifataho wundi mu buzima busanzwe ufashe ku ibendera bahita bagukatira kugira ngo ugafata ku ibendera gutya birahanirwa ariko none no Savi abonye uburenganzira bwo kuzafata ku ibendera Nijidi yabonye uburenganzira bwo kuzafata ku ibendera ari nta muntu uri bubimuryoze ubu rero turimo turava mu bwiza twinjira mu bindi nsoreze ku ijambo nari maze kuvuga yewe uko mbibona ndabona ubukwe bubaye kare twese dufite amatsiko mu turagenda mu bibanza hose twibaza ngo bwazabera he muranahashaka ukabura murashaka n'ishusho yabo uko buzabumeze nta wayibona icyakoze abizi Imana n'abantu bazabahari nshimira umuryango watwiteguye kwadushakira amafunguro tukaba tuvuye muri uyu muryango nta uguye isari ibyo ntabwo byatuma turushaho kunezerwa ni muhumure rero ntabwo kunywa no kurya birangiye turacyanywa kandi turacyarya nta nubwo bizasoza ku bukwe ahubwo muzamudukingure ku mugaragaro uriyo muzajya mutwakira nongere ntange impanuro kuri mushiki wacu Egidia ntange n'impanuro kuri mwene data Savier nongera kubibutsa yuko Savier ntabwo ari umugabo wa Egidia Egidia ntabwo ari umugore wa Savier anumvise muvuga ko ejo ari konji nkagira ngo yendamo muragira ngo Egidia tuwe tumuretse abasigaranye na Savier ntibishoboka ku izina ry'Imana ntabwo bishoboka igihe ntikiragera buriya hari n'utuntu bashobora kwikoza nkatambwira nti sigaho nkahita nkubita intoki sigaho naho ngaho urarengereye kubera ko bataragera ariko aho nafata umugore wanjye wese ntawavuga ngo sigaho oya niyo nashaka namuryamaho ariko wowe urabona turacungira hafi yajya kurengera tuti sigaho kuko igihe kitaragera murakoze rero reka dukomeze tube hafi y'aba bana bacu kandi mu bishoboka byose twitekuye kubashyigikira kandi nizere ko namwe ari uko nguko biri asigaye Imana niduhane umugisha yakoze cyane arakoze mushumba rwose ku mpanuro nziza duhaye haleluya reka mbatumire rero nawe mfite ikibazo mbese nzabasezeranyiriza hehe ariko ni kuri ADEPR ukomeye ya kabiri kandi ADEPR ukomeye ya kabiri ubusitani turabufite nawe paze ntugire impungenge aho nzi bakamatente ndahafite aho nzabasezeraniza ndahafite ngo uyu musaza ntabwo bamfite tumaze iminsi turanga abantu ariko nta mugenzi twaranze ufite abantu nk'abasifiwe na Safiye naranze benshi nasabye benshi ndanga benshi ariko ntawe ndagira ugira abantu nk'abanyu biragakora mu gusezerana mu kwa karindwi ku isaha y'Imana nigera nabwo nzagira abantu bakubye abona nari mfite inshuro zirenze icumi kuko amatelefone ndi kwakira harimo kumbaza ngo bazi ko biba ikigoroba nawe mu nzego bwite za leta bagitifu ari kumpamagara ngo turaje ntibyarangiye kuko utatubwiye ko byabaye mu gatondo nyine bibeshye ubwo rero muhumure Yesu ashimwe Imana ishobora byose kandi izadushoboza bityo rero ntabwo tuvuga byinshi urugendo asifu agiye gukora ndari ruzindi rurerure rugenda rufata amasaha ane mu modoka idahagaraza ane nagiye ngewe nka kabiri niba gatatu ahari maze kujyaho gatatu amasaha ane reka ingoma nigeze kujyaho mbere mu bundi buzima bwanjye rusange
mu mibereho ahantu hatwara amasaha nini kure kandi abona saa 10 ziregereje hano dufite umusaza Imana yahaye umugisha yasabiye abantu umugisha barawuhabwa kuko biri mu biganza bye witeka yarabimwereje nyakubaha sogokuru mushumba wacu wanyemerera umbaraga Imana yaguhaye n'ubushobozi n'ububasha ukomeze usabire Egidia na Savier kuko ni urugamba rukomeye bamaze iminsi bamwe mu mikino ariko imikino ivuyeho mugiye kwitegura biri Syria hari ibintu bya hari abantu babyumva kajya ngo ni inzozi ziracyari inzozi oya bateko mwa ibyo umuntu uvuga biriho none murabona ko biriho noneho ntibiriho ubureho niho batangiye akazi bagiye kudushakira fanta tuzangwa mu kwa karindwi Savier yagiye gushaka inka ndajyana ingoma cyo pastor ashake na matente ashake n'ikimasa nzarya urumva nta mikino rero eh none haleluya haleluya sibyo se ariko dukeneye imbaraga z'Imana ngo zizabiyobore sibyo yemwe dukeneye imbaraga z'Imana ngo zizaje gute yemwe zizabiyobore kari umushumo gose birahari mwakire umwami Yesu nashimwe haleluya haleluya duhaguruke turasenga imana duhagurutse yundi kare kuba dutangiye kugenda se muri makeye amina nyagasani imana yacu mana igira neza mana igira ubuntu n'imbabazi twebwe twese turahangaha muri urugo tugushimiye umuteguro wawe mwiza wateguye kandi ufite ibyiza byinshi wateguye ni umusa none twabonye ubwiza bwawe witeka imana yacu buri mwese urahangaha muri uyu mwanya umiryango mitorero bavandimwe tweze turanezerwe cyane tunejejwe n'ubwiza wateguriye abana bacu haleluya abana bacu niwe wabateguye imana oh haleluya warabarinze bakira abana batoya mamaze kugera mu busore witeka imana ni wowe ubwawe ushaka kuzabahuza haleluya umushinga tawusenge kugira ngo utegure neza kandi uringanize neza imaze gukoreka byose ni kubwawe kandi biri imbere yacu nabyo ni kubwawe mana nyine ngaho witeka dufite amatsiko akomeye cyane mwami yo kuzabona ubukwe haleluya nizo mpamvu tukwinginze mwami ngo ubarindire mu kuboko kwawe ubarindire mu bwiza bwawe ubarindire mu bushake bwawe kandi ibihe byabo byose biri imbere tubisabye umugisha kugira ngo iteka nyiri ingabo igihe nikizagera uzabubakire urugo urugo rw'imigisha urugo rw'amahirwe urugo rw'amahoro urugo rw'umutekano oh haleluya kandi uzahe n'urubyaro rugushima kandi guhimbaza nyaguhora ku ngoma uwiteka oh haleluya reka uzaho umuryango munini kandi umuryango mugari cyane ugushima kandi nawe uwishimira mana nziza mana yera twese twishimire twese tunezererwe tukwese ingenzi tugiye kwakuka mwami tugenda ku macumbi abayakwe n'abajya hafi buri wese ugenda imbere ye buri wese umufashe reka umwuka wera akore kutubunga no kuzarangira ariko kitazarangira cyo kwa mu bwami bw'ijuru mwami niyo mpamvu tukwinjiza mwami ngo udutegure neza nk'abakozi bawe nk'abana bawe tuzagereza ryiza zizaduhesha ubugingo buhoraho mwami urakoze kuvisha kuzanga kwacu fasha ababyeyi baho umugisha abavandimwe baho umugisha natwe duha umugisha itorero ruha umugisha kandi nikigira mwami tuzajya tukurwa tushima haleluya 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 twese tukomeye amashyi imana yacu tukomeye amashyi menshi cyane mana haleluya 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 kasabye imana data mwiza ya yesu mwami wacu amen amen Hallelujah!
Shimmer!